Naribwa cyane yego shiri ngura imiti y'ibanze ihenze ngura mu mafarumasi imiti irampenda kandi bose banjye muri he harimo n'uwo mu mama wo hanze mama bebe imana ibe umugisha ndarembye cyane rero nabwiraga abafana banjye uko merewe imana nimfashe ikankiza nzakora ikiganiro kirambuye yego nihabaho gutaha kandi nabwo nta kibazo mfitanye n'imana nta n'uwo dufitanye ikibazo kuko mfite uburibwe bwinshi ndokerwa mu bitugu no mu mutwe uboneza igitambaro none ubundi gutega igitambaro kurambura amaso gutya ntabwo byankundiraga ntabwo byankundiraga ndarembye cyane abantu bampamagaye bamfashije bansengeye Imana ibahe umugisha cano bita Aneti TV show Imana ibahe umugisha abantu banjye muriye bose nkabasha kubwa umuko nishyura imiti yo ku rugero rwanjye gutayemu yari yanjyanye kwa nyirinko yambona harahenze mbona amafaranga ni menshi ndongera ndabasaba ngo banzane muri ibi bitaro bikuru byo hafi yo mu rugo no mu rugo bangere Yes nizere ko umeze neza na utameze neza komeza wihangane bitewe na gahunda y'umunsi yako ari igenze ukaba itagenze neza nizere ko wowe uri mu bitaro kwa muganga wowe ufite indi mihangayiko yawe ikaba ituma utameze neza ariko kuba uno munsi utameze neza ejo uzamera neza nitwa Isaka nanjye ndi kuri Kigali ni 1500 ni nkuru yatugezeho kuri uyu munsi ndetse ni nkuru yatangiye gucicikana ku masaha ya saa 9 zo kuri uyu wa gatatu abenshi bavuye mu isabato abenshi bajye gusenga abenshi bari mu muganda ariko none kubera ko kuri no mihanda yatwe dukora ku YouTube ibyo bitandukanye abenshi mbona nka kinamico abenshi bawati nibyo se ntago ari byo abenshi bapenze inkuru nge kugezaho ariko nanone nubwo wajya bayagiye kandi kuri iryo jambo ritukura na hirya gato ya notification ujye ukurikirana ibiganiro byacu ubishakinga nizere ko kandi nawe udukurikiye mu rw'imisozi igihumbi abari muri Amerika muri Oman muri Saudi Arabia no mu Bwongereza mwese nizere ko mu meze neza abijuru Valentine cyangwa vavajuru ubu ngubu ntago kiri mu mwuka w'abazima natinze gato niyo mpamvu ngiye kubona no video amasaha akuze ariko niyo mpamvu ngiye muri ba banyamakuru batajya bahubuka najya mpubuka ariko kugira ngo menye byinshi bitandukanye nkuko nza gukina ijwi muri no video ukaza kumva ibyo mugenzi wanjye w'umunyamakuru twaganiriye ndetse gatoya ndakugaruta inyuma mwereke mu biganiro twagiye dukorana bigiye bitandukanye uzi kumva bimwe na bimwe yakundaga gutebya ariko nanone niki kishe abijuru Valentine uzwi avava abenshi na benshi babonye icyo bita ngo content cyangwa bashikaga ngo ni content creator hahandi ufata abantu kuri YouTube channel ukabahuza ukabati abangaba barakundana hari n'inkuru nshaka kuza kuzagaruka ku munsi w'ejo yuko nabonye umuntu umwe yambaye imyenda y'iroza bivuga ko afunzwe ariko nabyo nzabigaruka siyo byanzanye no munsi vavajuru cyangwa Valentine yamaje kwitaba Imana ubu tuvugana akaba ari mu bitaro bya Kibogora yaramaze kugera yagiye kugera yamaze kugera hehe muri yasanuko cyango bamukize muri firigo akaba amaje kwitaba Imana ariko reka mvuge ngo iruhuko ridashira umuryango we wihangane inshuti n'abavandimwe nanjye ubwanjye ku giti cyanjye burya ngo nzavuga nzamuvuma nzamuvuga ibyiza
Valentina akiza mu mugi wa Kigali yakoze akazi ko mu rugo akorera ikanombe arangije yakoraga umuvandimwe rairana namushimira ariko nyuma biza kujya baratandukana ariko mu gutandukana na Don Mbogo cyango Valentina kuba yava kwa Raira yagize ubuzima bwiza bugiye bitandukanye ariho yabaye umuhanzi nyarwanda ikintu yakoze cyambere yabanje kuririmba amateka ageze iwabo arongera garuka kuririmba ibyi tuvuge mu kinigi murabizaba inyamaswa zigiye tanukanye aho yaririmbye imbogo impara n'imbanage benshi na benshi bagiye babiteraho commentaire bati ku biki byagenda gutya nabo aravuga ati inyamara igiye kimwe ku munsi yaweho munsi bakujya kujya gute gusura ingagi no kwita amazina abana b'ingagi nanye nzaba niyo ariko apfuye icyo gikorwa atarakigezeho ariko nago isaha yari yakageze abijuru Valentina apfuye muri no mihanda hari amaze igihe bivuga yuko ibi ni mu biraba cyango harimo arirwa arimo yararwariye bavuga yuko bira bintu ari prank ariko nanenge bamwe mu nyamakuru bagenzi bacu cyane cyane we Bosco nyiri televiziyo yitwa Bosco Impane nzagaruka mu minsi imbere wakoze ibiganiro byinshi bitandukanye werekana uburyo Bavajuru atarwaye ari prank kugira ngo ahabwe n'abadiaspora amafaranga nyamara yararembye bikomeye aho yatabazaga isi n'abanyarwanda kubera ko yifuza kujya kuvuzwa hanze ariko nanone yongeye akina ijwi byerekana yuko hari umuntu yarimo ngo atuma amafi imwe 50 n'ibiki ibyo ntabwo twabigarukaho nuko njye nageze mu mabwire ko Valentina cyangwa Abijuru Valentina yamajije kwita Imana ntabwo tuzi indwara azize ariko nanone muri video urimo kumva ngaho ni mu playinge urumva ko yavugaga ngo yabanje kubabara umutwe n'igitambaro yambaye kwa muganga Amaro y'Imana Janvier Romeo Amaro y'Imana Nishaka munajya muvugana Yaka siyaka Ala uraza kwihangana buri rumwe mu nshuti zanjye kandi mu bantu benshi abari muri no mihanda kandi rumwe mu bantu bagiye basengura byinshi mu myaka yahise ndetse n'irimbiraza urihangana turi live mu kiganiro muvandimwe Don Mbogo warusha amakuru ayo nimo kumva kuko nzi ko mu bantu ba prank utajya ubamo ko abayitabye Imana yego amakuru yavuzwe henshi agara amasaha y'isamoya n'igice yego ko byamenyekanye ko atakiri mu mubiri ubu ni bwo nyine byageze ku bakoresha imbuga nkoranyambaga n'abakora itangazamakuru yego biri confirm giko atakiri mu mubiri atagiye mu kuboko abazima sinange gusa n'ibitangazamakuru bitandukanye kuri ubwo cy'u Rwanda yamaze kumva iyo nkuru ko Valentina se yumva cyangwa se bijuje Valentina nk'uko yaje yitwa Bavajuru mu muziki wane wacu mu gihugu cy'u Rwanda ubatakiye mu kuboko abazima Jambe turagaruka mu busesenguzi bwawe kenshi na kenshi wagiye ugerageza kuba waca ibintu byo kuvuga ngo gutwika byuka mu myaka yashize kutwa bamwe benshi na benshi baratwikaga ariko tukagira ko mujya mu witwa wenda ntugire iki muvugo cyangwa ukivugeho hari umujya makozi bigano bigira nko muri 10 bingahe witwa nka Bosco Impaya avuga uburyo ngo ari trick ari agatwiko ari kugira ngo barye amafaranga y'aba diaspora agaruka muri byinshi byiza turakanye abantu nk'abavuga inkuru batahagazeho cyango batigere kuri tringo nyinkuru nk'izi ngizi bigatuma abantu benshi na benshi na nisa batema baremera yuko Valentine vava yitabye Imana bavuga hiki aracyari kare bagingaya ngaya yego ku buryo gutanga ibitekerezo bwite ku muntu gutanga ibitekerezo bwite ku muntu utari mu mubiri ishobora kwangiza byinshi cyane ku muryango ashize Valentine n'umuntu ufite umuryango ahakomoka nari shobora kafite n'amukomokaho ariko afite umuryango w'amaraso akajya umuryango munini wamukunze ukamukurikira bivuye ku mbuga nkoranyambaga nimba yaragaragaje ubumenyi cyangwa se urukundo afitiye umuziki inaha iwacu mu gihugu cy'u Rwanda akabona abaterankunga barenze umwe mbuga nkoranyambaga bakamuha amafaranga uko yagendaga bitangaza bigira igisobanuro ko afite abakunzi barenze umwe
gutera commentaire cyangwa se gusesengura kubijyanye n'ubuzima bw'umuntu akiri mu buzima kwaba rukurengera ndetse no kunangaciro kuri Bosco wenda warumajijeho yego buri muntu wese afite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo cye bwite uko abona ibintu yego si wowe nyine n'abarenze bagiye bagaragaza ko namugwiza agarutse gusaba iki imbabazi mu kiganiro yajyanye namwe kuri Street TV Rwanda ntabwo yasabye imbabazi nk'umuntu wavuze watangaje imihuha yavuze ati Imana imbabare ko ntabwo nabimenye yego yabivuze nk'umuntu kuba hari ibyo yavuze byabyarakomerekeje uwo muryango wawe yego ntabwo yavuze ko hari ibyo yavuze ko atigeze arwara kandi arwaye cyangwa se ngavuge ko yabeshye uburwayi yari afite atari bwo afite kuba hari icyo navuze cyakomeretse umuntu birashoboka cyane yuko isiyaka yego ufite uhara ushobora kuba ufite uhara bikagukomeretsa kandi ari kukuri yego mu gihe wakubise n'icyo kintu cy'uko ufite uruhara kuko isiguro ntanga n'abanaciye amabere yego bene muri ubwo buryo nimba hari icyo navuze ni kimushimashimishe mumbabarire ntago ari ngo natangaje ibihuha bivuye ku kintu kinini tukiri aho ngaho rero mu buzima bwo biragoye cyane cyane kuko kudashoboka munamfashije nimareka gusesengura ku muntu akiri mu buzima birumvikana mwebwe n'umuryango wawe birumvikana ntabwo namusesengura kuko vavajuru ndamwibuka akiva kwa Reyira ndumwe mu nyamakuru bageze muri bane wenda bamukoresheje ndi n'umwe mu bantu yasabye yuko namujyana mu karere ka Nyarugenge imageragere kureba uwo mwene wabo bamumara icyo urabyibuka ndi n'umwe muntu wambwa ati ngeze mu marange mu buryo banabyibuka yamaye n'ibiganiro byinshi kuri ku nyamakuru nakoreraga ndetse n'icyanjye reka tumwifurize iruhuko ridashira ariko se itangazamakuru kuri Vantia ndihombye iki ko nzi ko benshi na benshi ari abantu bajyaho ibyishimo ari abantu bajyaho biwuze ariko ugasanga benshi na benshi ntibagize uruhare rwo kuba bamutabariza mbere na mbere isi ihombye umuntu iyo inyenyeri izimye imwe aricyo isanzwe ihombye igihugu gihombye umuntu igihugu ni abantu yego kandi iyo umuntu atariho hari igihombo kiba kigiye yego umuryango uhombye umuntu kubw'amarangamutima yabo amplis umuryango uhombye umuntu wavuye mu rugo iwabo aje kuzabacungura baba n'umuntu ufite akamaro gakomeye cyane mu muryango iwabo bitwakora ibiganiro bigera muri bibiri kuva yaza muri social media yego gusa hafi ya byose muri byo vava yasobanuraga ko yabonye amafaranga akayagura inka akayagura ikibwana cy'ingurube akayagura ihene akajyana mu rugo ni wa muntu wakoreraga ikigara amafaranga ateza imbere iwabo ubwo ni umuryango ubwo ni umuryango uhombye undi muntu no mu buryo bw'amarangamutima umubyeyi ahombye umwana mukuru niba aramufite ahombye muri umuntu ababyara bahombye umubyara ba nyirasenge bahombye umwisenge neza ba nyirarume bahombye umwishywa n'igihombo gikomeye cyane kuri industry yacu yego duhombye umuntu munini cyane biragoye ko umuntu yaza akamara imyaka ibiri ku ruhembe buri muntu akeneye kumva ibitekerezo bye ibiganiro bye n'inzenya ze mu gihe azifite mu myaka ibiri kandi avuga hafi ya buri munsi akazi kava ka buri munsi kwari gutanga ibiganiro kuri social media cyane cyane urubyiruko rwa Igiciyobe yego fava tuzi yuko wavuze inyenyeri ariko umwambasaderi ukomeye cyangwa umuvugizi wenda aho bita abakozi mu rugo baba bahombye inyenyeri kuko vavajuru ni wabaye nk'inyenyeri imurikira abakozi bo mu rugo urabizi ko nyuma yaho hahise hakurikiraho uriya mukobwa wundi avuga ko akunda Juno tukavuga ko no ku bakozi bo mu rugo aka kanya babahombye byinshi twifatira muryo twifata icyiciro ngo tugene mu bakozi bo mu rugo reka dufate muri rusange yego abantu bahombye umuntu kandi umuntu w'ingirakamaro yego abakobwa bahombye mukuru wabo
ndetse na murumuna wabo habaye ubutegundo umuntu ikata class imwe ngo karasana na tivate muri rusange ndavemeye kangushimire kandi nizere kumeze neza wowe n'umuryango wawe ibindi biganiro nakagaruka tuzatugenda tuganira byinshi bya bitandukanye gusa wa mugani wawe abanyarwanda bahombye umuntu dore ko agiye nagaruka ku mama wo hanze wamubaye hafi wanamufashije ndetse agaruka ashimira n'umunyamakuru umwe nubwo bose tutabashaga kugira gute kuba yabashimira ariko akavuga ko natagaruka i Kigali azamusuhurize abazaba barasigaye Kigali mu gihe tuzaba akiri mu mwuka w'abazima ariko twibutse abantu ko bavajoro mu byo atangaje yabazize indwara y'igifu yego ibwo burwayi yavuga ko ari arwara ariko kugeza magingo aya ngaya ntabwo akomeza icyo azize mu gihe ntabwo turakimenya neza ibisubizo byatanzwe na muganga kugeza n'ibyo yabazize byagaragaye ntabwo akomeza ngo azize iki cyangwa se ikindi kintu ndagushimiye cyane kandi Uwiteka akomeze akorebe icyoroshye kandi natwe twese n'imiryango yacu nawe adukurikira buri munsi ubwo ibindi biganiro nakagaruka naye nagushimiye avuga ko yari arwaye igifu nabyuka tuganira nsuhuze n'umunyamakuru w'umugenzi wanjye Bigimana kuri GB Rwanda yize kumbwira ati ko twumvishe wewe na Valentina ryo muziranye muzanye biki hari ibintu bigeze uvuga mu kiganiro n'amagara bati Valentina gutya na gutya arambwira ati kera nigeze kurwara hejuru y'umukondo avuga umucondo ati nigeze kurwaraho indwara ikomeye ariko nza gukira ariko Valentina makuru wenda arimo gutambuka nuko yabazize indwara y'igifu ariko aramaze ngo iminsi abara mu mutwe ababara amaboko ariko akaza witwa ngo Dr. M ariwe bari bari mu rukundo bakundana ariko mugenzi wanjye yambwiye ko biriya bitari prank byari byo ubyibuke neza ku rugendo TV bajye bakora ibiganiro bya bitandukanye yaramwirukana bakoreye ibiganiro bajya ni wabo kuko nyir'urugendo TV yibere mu bihugu byo hanze nabo ni umwe mu bavandimwe bamubaga hafi ba Nyamasheke cyangwa twavuga icyangugu bamuye hafi mu buzima bukomeye na Nisa umunyamakuru w'urugendo TV avuga yuko nanamuka apfuye mu gihe atazabageze i Kigali azamusezerera Abanyakigali amusezerera inshuti ze ndetse ashimira n'umumama nanjye nashimira wo mu gihugu cyo hanze wamubaye hafi turibaza kubera iki abanyarwanda mwese bajye batandukanye mwakunda Gadon Imbogo murimo buravuga ati ni prank ariko nanone ari giye murafata ifoto nk'uko wafata ifoto yanyu kandi ko nitabye Imana nyamara nkiriho ariko ngo uwo makuru agezweho amakuru nyayo ejo nejo ndi wambaza wambwa ati koko vava yapfuye yamaje kwitaba Imana ndetse n'umurwaje yavuze ko tayari ari mu ki ari muri muroge irijwi niryo njye gusorezaho uza kumva ibyo bitandukanye umunyamakuru ajyanganyiriza ariko nanone kuri uno munyamakuru ndetse n'uwo bita Mugwiza bagiye bagaruka basesengura uburyo ari prank uburyo dore Imbogo atarwaye ari kujyanwa n'amafaranga ariko nanone Mugwiza ati rwose Imana imbabarire namwe mumbabarire n'umuryango wa Vava mbabarire kuko ibyo natangaje nanjye ntago nari mbizi neza tukibaza ku mba YouTube dukorera tuhango twanyuzemo na bamwe mu banyamakuru n'abajejeho ni ngo ni abanyamakuru muvuga ingo n'umutazi kandi wageze kuri turabona ko Vava yararwaye reka mwifurize iruhuko ridashira kuko umunyarwanda cyangwa mu idini rya masilamu uravuga ngo kuru nafusi izareka tirimawuti buri kiremwe cyose kizajya gute kizabunda ku rupfu kuko ibyaremwe byose tuzi ko igihe kizagera buri wese akitaye Imana aryame neza ijoro yifuje azagera gute azaribone umuryango ukomere ariko benshi umunyamakuru barahombye ndetse na benshi babaga bafite stress mu mutwe barahombye kubera ko ari ibigana ajya agakora agashyiramo icyo bita gutebya babajuru ni umuntu utajya gukunda prank nibazaga bira nigeze no kumuhamagara munambwa ati ndamurwajije icyo gihe nanjye kumukoresha ikiganiro turagana arambwira ngo siyaka turakora bigeze aho ati ntabwo dukora hari ibyo twapfa nyine utuntu turi aho kuko burya udafite amafaranga yo gutegera umuntu mu itike ngo kuko ibiganiro kugira ngo yikoremo kandi inyungu zawe nabyo ntabwo byari sawa ariko hashi iminsi mikeya birangije ararwandika wenda mu magambo makeya abazakurikira Kigali News 5 tuzaba twibereye i Nyamasheke tuzamuherekeza n'urugendo ruzaba rutoroshye ariko tuzaba duhari kugira ngo tubabwire ko aho yabaye twarahabaye aho atari
natwe reka tuhamusigare ni ngiye umuntu ubwa mbere wamugejeje kuri gereza ya Nyarugenge agiye kureba ngo ari umuvandimwe we cyangwa mujyomba we bamuriki Edward yararwariye ni naye umuntu wambwa ati sinzi mu marange mu biryogo ico giye njya umuntu amutemberejeho murabyivuka ibiganiro byinshi kandi tubikorana ariko amaje kwitahira baravuga ngo aratashye umukozi wa Yesu aratashye umukozi w'Imana muhanzi nanone akavuga ati baraseka bagatwenga ariko bababaye ati simenye karibwo bwanyuma reka nzo kuri iki kivuga ngo agakanya ni rihe somo ufatira ku muntu mwirirwanaga mwasangiraga mwajyana gajya atandukanye mu mashu ajya atandukanye mu risa ajya atandukanye na wa wundi wabaga yaraguye ibiganiro bye bitandukanye nicyo ugiye kwivungiraho niri esomo ugiye kumufatiraho ahangaha nicaye muri nojoro ahandicaye muri nojoro niho hantu Valentina yajyaga yiyogoshesha ni wano rimwe na rimwe twajyaga tukubona ibiganiro ariko nanone Valentina apfuye aranasize indirimbo ye kandi aho hantu niho hantu bwa mbere namujyanye akora indirimbo ye yakurikiranga Dore Mbogo mva niwe twa Tiz nizere ko iyo ndirimbo kibitse uzayo umuryango we abasilamu iyo upfuye baravuga ati wari muri deni rye agira gute abashe kuba agira gute abashe kuba yaryikira umuryango wasigaye reka twifatikanye na umuryango usigaye twifatikanye tujyaye Nyamasheke cyangugu ibyishimo aduhaye views aduhaye amafaranga twinjirije nizere ko tuzashyikira umuryango bikagenda neza nitwe isi yakama najye umugabo udakina n'abana ukina na banyina ubwo ibindi biganiro nakagaruka muri ino minsi nanjye muzi ko ndi mu byinshi bigiye bitandukanye ariko nitwe igihe turanirwa keke yazagiye twikinishije reka twumve inajwi tuzahura ubutaha papa ngo wiyamye nde ngo wiyamye nde papa ni ukuri Yesu nasa n'umwuka wera ndabiyamye icyambere cyo sinjya nkunda umugabo muremure icya kabiri sinjya nkunda umusore utoboye amazuru icya gatatu sinjya nkunda umusore wambaye amaherere icya kane sinjya nkunda umusore wambaye ibiziriko mu ijosi nk'inyanyakamara mu kiganiro cy'ubushize nabikubwiye njyewe Yesu niwe afite ubwenge buzima akaba yumva yuzuye we na se n'umwuka wera njye ndabasanga no muri rajuru ryawo kuko barumirwa ahubwo urasanga y'imana se njye bajya bahanura ibintu beretswe niwe bajya bahanura ibintu batazi ese ko hanuriwe n'Imana mu mutima wanjye ntawe urimo sinanamukunda sinana Imana yamuguhaye